ala wili bini fore manda ya sikidi bini wili tandoma mwizi na rya Kristo Yesu abantu bose bari bakurikira ni kandi rwose ntuyu munsi uwiteka yanyiyeretse ni kukunzanye igisubizo muri uru rugo no karambaza se ko wishimye cyane ndavugira nti ngwino ngwino duhita dufunga kuri saro twinjira mu cyumba dufungana n'urugi rwo ku cyumba tuhita tujya kuburira amafaranga tuyamena kuri dutangira kuyabara dusanga kubanza gutegereza imyaka itatu kugira ngo tuzakore mariage ubwo nibura bari bagukureho ibiri hasigaye umwe bari bankuriyeho ibiri urumva rero ndavuga nti imana ibirimo reka ye kwirwanirira yo kongera kugira kugabanuza imyaka ye kandi bayimuhaye nta kibazo rwanda imyaka nta kibazo ntikibi nuko baba bayigukuyeho no kuba bayikongereye nta kibazo ngwino hanyuma rero ubwo teka twihute kugira ngo tugende tugire ubundi mu byukuri mu ikintu cyagutangaje umaze kubaka urugo ni ikihe ikintu cyantangaje maze kubaka urugo Irembo Ryera TV Reka tubasuhuze shuti bakunze ibirembo ryera tubifuriza umugisha w'Imana aho muherereye hari abari mu Rwanda hari abari hanze yarwo mwese tubabwire ngo mukomeze kugira impagarike n'ubugingo ni spirit yakize Imana nk'uko bisanzwe tubifurije rero ibihe byiza mukomeze mu gubwe neza reka nkubwire wowe ufunguye iki kiganiro bwa mbere ubanze ugihe n'abandi numara kucyumva ugihe n'abandi ariko ikindi twakubwira nuko umugambi w'Imana urasumba cyane ibyo uri gucamo birashoboka ko waba uri mu bibazo cyangwa ibyifuzo bitandukanye ariko turakwingingira Imana kugira ngo ukomeze ubane nayo kandi ukomere ukomejwe n'Imana rero turi kumwe imbere n'umushyitsi ndagira ngo abibwire anatse anatuganirize muri uyu mwanya kare murakoze cyane nitwa wacu umupenzi Alexis ndi umugabo mfite umudamu n'abana bane hanyuma nsengera kuri ADPR ya Nyakabanda abantuye i Masaka nishimiye kubana namwe kuri ku irembo rishya TV karibu rero karibu mwatugezaho iki Imana yashyize ku mutima wawe murakoze cyane nifuzaga ko twaganira ijambo ry'Imana dusoma mu gitabo cy'itangiriro igice cya 12 umurongo waho wa mbere itangiriro 12 umurongo wa mbere haravuze ngo Uwiteka ategeka Aburahamu ati va mu gihugu cyanyu usige umuryango wanyu n'inzu ya so ujye mu gihugu nzakwereka kabiri nzaguhindura ubwoko bukomeye nzaguha umugisha nzogeza izina ryawe uzaba umugisha kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha kandi uzakuvuma nzamuvuma kandi muri wowe nimwo imiryango yose yo mu isi izahererwa umugisha amen Yesu nashimwe cyane dushimiye Imana iduhaye umwanya wo kuganira namwe ijambo ryayo aya ni amagambo Imana yabwiye Aburahamu mwene Tera iramubwira ngo va uriya Bakarudaya usige inzu ya so n'umuryango wanyu ujye mu gihugu nzakwereka hari iki Imana yamusabaga kuvira uriya Bakarudaya iyo usomye Bibiliya ikubwira ko se wa Aburahamu Tera yari umubaji w'ibigirwamana hanyuma yamara kubibaza bakanabigurisha akabari nabyo bitunga umuryango ariko bakagira n'Imana y'umuryango Imana rero ihamagara Aburahamu imutegeka kuva uriya Bakarudaya kuko yabonaga ko atazayikorera kandi akiri mu bigirwamana bya se niyo mpamvu yamusabaga kwimuka muri uyu murimo rero w'Imana dukora
natwe bidusaba kuba twarimutse hari ibyo twavuyemo kugira ngo tubashe gukorera Imana mu buryo bukwiriye kandi buhamye tutakigendera mu bya kera tutagikora ibya kera tutakiri mu bitesha Imana agaciro cyangwa se mu bidahesha Imana icyubahiro nicyo gituma Imana yasabye Aburahamu iravuga ngo banza wimuke uve uri y'Abakarudayo Aburahamu arimuka yumvira Imana aranayizera arimuka arimo agenda Imana iramuhamagara iramubwira ngo Aburahamu kubera kuko uzi ikintu kiza cyo kunyumvira ukananyizera imubwira ibintu birindwi ndetse umunani zamukorera icyambere yaramubwiye ngo nzaguhindura ubwoko bukomeye kabiri iramubwira ngo nzogeza izina ryawe gatatu iramubwira ngo nzaguha umugisha kandi iramubwira ngo nawe ubwawe nzaguhindura umugisha gatanu iramubwira ngo muri wowe uzakuvuma nanjye nzamuvuma gatandatu iramubwira ngo kandi uzagusabira umugisha nanjye nzawumuha karindwi iramubwira ngo muri wowe amahanga yose yo mu isi nimwe azabonera umugisha mu yandi magambo Aburahamu ahaguruka w'uri y'Abakarudaya nta mwana yagiraga bibiri bivuga ko yari amaze imyaka 75 avutse yari afite umugore ariko nta rubyaro yagiraga mu yandi magambo Imana yari imubwiye ngo ntugire ubwoba ntutinye njye Uwiteka uguhamagaye ndi Imana yawe ndi Imana ishoboye byose ibyo udafite uyu munsi nzabiguha nubwo ubona nta mwana ariko nzaguha urubyaro kandi aramubwira ngo muri wowe amahanga yo mu isi nimwe azabonera umugisha urwo rubyaro nzaguhanira rwo nzacamo pesha bisi bose umugisha Imana ishimwe cyane iyo dukurikiye Bibiliya dusanga nta jambo na rimwe Imana yabwiye Aburahamu ritasohoye iri jambo rya karindwi ririmo aya magambo abiri Imana yabwiye Aburahamu imubwira ngo muri wowe amahanga yose yo mu isi nimwe azabonera umugisha ryari ijambo rikomeye cyane kuko ryari ijambo rireba natwe abanyamahanga abatari ubwoko bw'Imana twari kure y'Imana Imana yasaga naho iri gutegura umugambi wo kugira ngo twebwe abanyamahanga natwe tuzabone agakiza twitwa abana b'Imana kuko twari kure y'Imana twari ubwoko butafite aho bwanditse mu bitabo by'amategeko y'Imana bivuze rero ngo Imana yabwiye Aburahamu gutyo kugira ngo natwe tuzabonereho umugisha kuri iryo sezerano Imana yamuhaye nusoma Bibiliya zageze ibivuga uburyo butandukanye ariko nshishijemo makeya ntagiye mu bintu byinshi iyo usomye ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Matayo bwo burabisobanura neza bugaragaza iri jambo rya karindwi Imana yabwiye Aburahamu n'uburyo Imana yateguraga umugambi wo guha agakiza abanyamahanga kuko Matayo ajya kwandika yavuze Yesu wari we Yesu wavutse kugira ngo abishungu y'ibyaha byacu tubone ubugingo ariryo jambo rya karindwi Imana yabwiye Aburahamu kuko yamubwira ngo muri wowe uzabyara ni nawe nzacamo hanyuma nkomeze isezerano ryanjye n'isezerano ngiranye nawe kugira ngo nzahabe isi bose agakiza hanyuma rero Matayo yandika yaravuze ngo ndavuga Yesu Kristo ukomoka mu rubyaro rwa Aburahamu aravuga ngo Aburahamu yabyaye Isaka Isaka na wabyara Yakobo na Yesawo Imana itoranya Yakobo Yakobo abyara 12 abyaramo wa kane witwa Yuda Yuda ni we wabyaye Peresi na Zera babyara kuri Tamari Peresi abyara Hisironi Hisironi abyara Ramu Ramu abyara Aminadabu Aminadabu abyara Nahashoni Nahashoni abyara Salomoni Salomoni abyara Bowazi Bowazi abyara Obedi Obedi abyara Yesaya Yesaya abyara umwami Dawidi ku ngoma ya Dawidi akora amahano asambanye umugore utari we muka Uriya mwana babyaranye bwa mbere arapfa babyara umwana wamaze kwicisha Uriya acyura umugore we babyarana umwana wa kabiri niwe yise Salomo Salomo niwe wabyaye Rehobowamu Rehobowamu abyara Abiya Abiya abyara Asa abyara Yoshafati Yoshafati abyara Yoramu Yoramu abyara Uziya Uziya abyara Yotamu Yotamu abyara Ahaza Ahaza abyara Hezekiya Hezekiya abyara Manasi Manasi abyara Amona Amona abyara Yosiya Yosiya abyara Yokoniya ku gihe cya Yokoniya Nebukadinezari umwami w'Ababuloni arazamuka atera Yerusalemu arabajyana bagejeje i Babuloni Yokoniya habyarira umuhungu amwita Shalutiyeli Shalutiyeli ni we wabyaye Zerubabeli ku ngoma ye witwa Kuro atanga itegeko ngo Abisirayeli bagaruke i Yerusalemu kubaka urusengero rwari rwarasenywe na Nebukadinezari rwubatswe na Salomo
Zerubabeli ngo ahagira habyarira umuhungu amwita Abihudi, Abihudi yabyaye Eliyakimu, Eliyakimu abyara Azora, Azora abyara Sadoki, Sadoki abyara Akimu, Akimu abyara Elihudi, Elihudi abyara Eliyazari, Eliyazari abyara Matani, Matani abyara Yakobo, Yakobo abyara Yozefu, warambagizaga Mariya ariko batari abana, Mariya asama inda y'Umwuka Wera abyara Umwami Yesu Kristo. Yesu Kristo azari kugira ngo natwe abana abanyamahanga tubone agakiza. Musoma ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Luka igice cya kabiri murongo wa 28. Bibiliya ihavuga umusaza witwa Simeyoni wari warahawe isezerano n'Umwuka Wera cyangwa se n'Imana, iramubwira ngo we Simeyoni ntabwo uzigera upfa ngo ushyirwe mu gitaka uhambwe amaso ya batabonye agakiza ako ntegura kugira ngo nzahabe isi bose. Iyo mpamvu yabonye Yesu bamuzanye mu rusengero kuri uwo murongo wa 28 ngo asaba ko bamuha, aramuterura. Amaze kumutera aravuga ngo Mana, noneho wasezere mugaragu wawe amahoro kuko amaso yanjye abonye agakiza ako witegurira abisi bose. Turashimira Imana rero, Imana ikomeza isezerano ryayo kandi karisohoza. Yashohoje isezerano natwe abari amanyamahanga tukabona agakiza nguko ku Imana yaduhaye agakiza. Turashimira Imana. Urumva rero ibintu Imana yabwiye Aburahamu byose yarabishohoje ko nta jambo Imana ivuga ngo rigire gutera ihere. Aburahamu yahawe umugisha mu buryo bwinshi butandukanye kuko Imana yaramubwiye ngo va uriya Bakarudaya, nzakwereka igihugu, nzakwereka, nzakujyanamo, kizaba gakondo yawe, kizaba umugisha. Iyo dusomye Bibiliya dusanga ko Imana yamuhaye igihugu cyitwa Kanani, kimubera gakondo ye n'urubyaro rwe rwamukomotseho rwose, n'abandi bagiye bakomerezaho nyuma babona umugisha w'Imana kubw'isezerano Imana yagiranye na Aburahamu. Imana ishimwe cyane kandi Imana ihabwe icyubahiro. Natwe dufite ahantu Imana yagiye idukura kuko dufite ibihamya byinshi, dufite ibimenyetso byinshi bigaragaza ko Imana yagiye itugirira neza. Nkanjye natangiye mbabwira ko nitwa wacu mupenzi Alexis, mvuka mu karere ka Muhanga, mu cyahoze ari Buringa, cyahindutse akarere ka Muhanga. Imana yampamagaye ndi muto, imbwira ko nzayikorera nubwo ntabyumvaga neza bitewe nuko byari bimeze cyangwa se n'umuryango navukagamo, ariko ntibyabujije Imana gusohoza ijambo ryayo. Uroye Imana yampamagaye 1999 nkiri muto, mfite imyaka 9, nari umukatolika kuko ari ryo torero data na mama basengeragamo, nanjye niho nasengeraga. Imana impamagara mfite imyaka 9, integeka kuva muri katolike hanyuma nkajya mu idini rya ADPR. Ibyo nabibwiwe 1999 nari nkiri muto mfite imyaka 9 y'amavuko. Kubyumva no kubisobanukirwa byabanje kungora. Pahora avuga iryo jambo rikomeye yandikira Befeso 6:17 aravuga ngo mwakire agakiza, mwakire agakiza kabe ingofero. Bisobanuye ngo Yesu ubwe niwe gakiza. Iyo ageze mu buzima bwacu Yesu arabuhindura, kuko aduhuza n'Imana, atuma twitwa abana b'Imana. Kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwacu bihindura ubugingo, bihindura ubuzima bwacu bwa buri munsi. Kuko twari kure y'Imana, turashimira Imana yatanze Yesu Kristo kugira ngo natwe abari abanyabyaha duhinduke ubwoko bw'Imana. Yohana yandika mu butumwa bwe bwiza igice cya 3:16 yaravuze ngo kuko Imana yakunze cyane abari mu isi byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Ni ukugira ngo uwizera Kristo abeho ubuzima buhindutse kandi bufite intego. Kubera ko kwakira Kristo ni kimwe ariko no guhinduka ku ngeso ni ikindi. Gukizwa ni kimwe, guhinduka ku ngeso ni ikindi. Iyo twakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu, iyo ageze muri twebwe araduhindura kuko Umwuka Wera ni we uduhindura. Ntabwo umuntu ahindurwa n'ikindi ahubwo Umwuka Wera ni uhindura umuntu. Uhindura umuntu akava ku ngeso z'ibyo yakoraga, akava ku ngeso z'ibibi, akava ku ngeso zitandukanye n'imico
yo kutubaha Imana kuko Kristo wenyine ni ufite ubwo bushobozi bwo duhindura. Iyo mpamvu Yohana yavuze ngo umwizera wese ntabwo azarimbuka ahubwo azahabwa ubugingo buhoraho. Kwizera ni iki? Iyo twizeye biduhesha gukora imirimo myiza muri Kristo Yesu kuko kwizera ko kudafite imirimo kuba gupfuye. Rero iyo twizeye Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu nabwo biduhesha gukora imirimo myiza muri Kristo Yesu. Ariko Pawulo yavuze aravuga ngo turabo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu iyo yiteguriye kugira ngo tuyigenderemo. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Nawe unteze amatwi, nawe unkurikiye, nagira ngo nkubwire ngo Kristo afite imbaraga zo kuguhindura. Kristo afite imbaraga zo kukubabarira. Nta cyaha na kimwe Yesu atababarira. Nta cyaha na kimwe Imana itababarira. Satani ntazakwihebeshe, Satani ntazagutinyishe ngo akujyane kure bituma uhunga Imana ngo hari wakoze ibyaha byinshi. Nta cyaha na kimwe kitababarira. Wowe izere Kristo nk'umwami n'umukiza gusa w'ubuzima bwawe. Yesu yiteguye kukugirira neza. Yesu yiteguye kukubabarira. Yesu yiteguye kugukuraho ibyaha. Yesu yiteguye kugukura muri karande z'iwanyu. Yesu yiteguye kukubabarira ibyaha byose. Isaya yaravuze ngo naho ibyaha byanyu byatukura tukutuku nimwemera, nimwemera mukumvira Imana, Imana izabeza ndetse ibyaha byanyu bizakurwaho rwose ndetse muzarya ibyiza byo mu ijuru kuko akanwa ko Uwiteka ariko kabivuze. Kumvira rero ni byiza kuko kumvira kuzana umugisha. Iyo twakiriye Kristo rero nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu biduhesha kwitwa abana b'Imana. Imana ishimwe cyane. Yohana yandika mu nzandiko ze yaravuze ngo ufite ubugingo n'ufite uwo mwana. Iyo havuzwe umwana haba havuzwe Yesu Kristo. Yesu Kristo niwe wenyine uhesha ubugingo, niwe wenyine uduhuza n'Imana, niwe wenyine niyo nzira, nta yindi nzira izatugeza mu ijuru. Ni ukwizera Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu. Ariko yabwiye abigishwa be muri Yohana 14 umurongo wa mbere igihe yari agiye gusubira mu ijuru amaze kuzuka, yaravuze ngo nimuhagarika imitima yanyu mwizere Imana nanjye munyizere. Arabwira ngo mu rugo rwa Data hariyo amazu menshi, kandi yaba adahari mba mbibabwiye, ngiye kubategurira ahanyu. Ariko nubwo ngiye nzagaruka mbajyane iwanjye kugira ngo aho ndi namwe muzabeyo. Ku murongo wa gatanu Thomas aramubaza ngo Databuja, iyo ujya ni he? Inzira twayibwirwa ni iki? Yesu aramubwira ngo Thomas, ni njyewe nzira, ni nanjye kuri, ni nanjye bugingo, nta ushobora kujya kwa Data ntamujyanye. Rero bivuze ngo nta yindi nzira, nta yindi nzira, nta yindi nzira, nta yindi nzira yatugeza mu bwami bw'Imana, nta yindi nzira yatugeza mu ijuru usibye guca kuri Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu. Ni ryo rembo Imana yashyizeho, ni wo murongo, ni wo murongo, nta wundi murongo. Umurongo ni Kristo Yesu watwitangiye ku musaraba akabambwa kugira ngo twebwe abari abanyabyaha tubone ubugingo buhoraho ndetse tubone agakiza. Uyu munsi tukaba twitwa ubwoko bw'Imana, tukaba twitwa abana b'Imana. Imana ishimwe cyane kandi Imana ihabwa icyubahiro. Rero haracyariho ibyiringiro, haracyariho ibyiringiro. Nawe ukiri mu bubata bw'ibyaha, Yesu arahari kugira ngo agukize. Yesu arahari kugira ngo akwakire kandi akubabarire ibyaha byawe byose, ibyo umuntu yaba yarakoze byose. Natwe nuko twagiye tuza, ntabwo twari beza, natwe twari abanyabyaha, ariko Yesu agenda twumura izo ngoma z'ibyaha, agenda tubabarira. Uyu munsi turashima Imana ko tutakiri mu murongo w'ibyo byaha, ko twakire Kristo nk'umwami n'umukiza agahindura ubuzima bwacu, agahindura ubuzima bwacu bwa buri munsi. Ibyo turabishimira Imana ko natwe twicaye aha duhamya ukuri ko natwe turi abana b'Imana. Imana ishimwe cyane, Imana ihabwa icyubahiro. Nagira ngo rero nkubwire ngo wowe unteze amatwi, we kwiheba, Yesu ntabwo yapfiriye twebwe twenyine, ahubwo yapfiriye bose ngo abazamwizera bose bakizera izina rye bazahabwa ubugingo buhoraho. Ni uwizeye izina rye. Ariko Yohana avuze hepfo, aravuze ngo utamwizera wowe amaze gucirwaho iteka, ariko umwizeye ntateka azacirwaho. Kuko Yesu yaziye kugira ngo abari imbohe babohorwe, yaziye kugira ngo abari abanyabyaha dukire ibyo byaha tubaturwe,
duhinduka ubwoko bw'Imana, Imana ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro. Pawulo yavuze ijambo rikomeye yandikira Abaroma, aravuga ngo ndabinginga bene data kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibitambo bizima kandi byera bishimwa n'Imana. Uko niko kuyikorera kuzima kandi Imana ishaka. Mwe muhindutse rwose mureke kwishushanya n'abiki gihe. Rero umubiri wawe ntabwo ari indiri y'ibyaha, ahubwo yakagombye kuba urusengero rw'Imana, hakagombye kuba ahantu hari Imana, ariho Imana ihimbarizwa, mutima wawe uhimbarizwa mu Imana. Ntabwo uyu munsi wa none Yesu yaziye kugira ngo dukomeze ukomeze ukora ibyaha, ahubwo yaziye kugira ngo akureho icyaha kandi icyaha kimareho. Kuko umwizera niwe uzabona ubugingo buhoraho. Imana ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro. Rero komera kandi wizere Imana. Imana irahari kandi Imana irashoboye. Yabohora ubuzima bwawe, yabohora ubugingo bwawe. Uyu munsi nawe ukinja mu mumare w'abana b'Imana. Ndumva twasenga Imana kugira ngo nawe warunteze amatwi wizeye iri jambo ryakubohora kandi rifite imbaraga n'ubushobozi n'ububasha bwo kugukura aho uri. Imana ikura Aburahamu uri y'Abakarudaya, ndatekereza ko ahaguruka agenda hari abantu bashobora kuba baramusanze, wenda kwambwira ati Aburahamu urasaze, ariko ntiyarasaze, ahubwo yari yizeye imuhamagaye kandi anakora ikintu cyo kuyumvira aragenda. Kandi birangira Imana aho yamujyanaga ihamugejeje, kandi Imana imuha n'umugisha. Twabisobanuye tugitangira umugisha Imana yamuhaye. Yagize umugisha ubifatika, umugisha wiboneshwa amaso y'umubiri, yagize umugisha no mu by'ubwami bw'Imana yagiye agira umugisha. Rero nawe nagira ngo nkubwire ngo haracyari ibyiringiro kandi haracyariho umugambi w'Imana, amarembo aracyakinguye. Nawe Yesu Kristo wamwizera nk'umukiza w'ubugingo bwawe, hanyuma akakubabarira kandi akakweza akagutunganya, kuko nta rugero na rumwe umuntu yageraho Imana itamwakira. Imana itamwakira. Nagira ngo dusenge Imana, hanyuma tukurageze Imana. Imana nawe kugirire neza, we warunteze amatwi, kandi iri jambo rikugirira umumaro mu mutima wawe, rigukuraho waruri, hanyuma rikwinjize, rigire n'ahandi rikwinjiza. Mana turagushimiye, Mana turaguhimbaje. Tugushimiye ko uri mwiza kandi ubereye mwiza abagutegereje bose. Uri Imana yo kwizerwa kandi uri Imana yo kwiringirwa. Iyo uvuze biraba, niyo utegetse birakomera. Mu izina rya Yesu sengeye abantu bose bari bankurikiye kandi bari banteze amatwi. Ndabasengeye mu izina rya Yesu. Abakijijwe ndabingingiye kugira ngo ubahe imbaraga zikomeza muri uru rugendo, kandi ubahe imbaraga zibashoboza muri uyu murimo. Nubwo tugenda duhura n'ibirushya byinshi, nubwo tugenda duhura n'ibigoye, ariko dufite Imana ishobora byose. Kandi sengeye mwami n'abatarakwizera kugira ngo bagirire neza mu izina rya Yesu. Ubasange aho bari, ubakuruze ineza yawe mu izina rya Yesu. Turabasengeye ngo aho bari hose mwami, kwivuruguta mu byaha mu izina rya Yesu, ubejeshe ijambo ryawe, ku ijambo ryawe ariko kuri mu izina rya Yesu, kandi ubakureyo ubakujeyo ineza yawe. Turagushimiye, tugushimiye ko ubyumvishe, kandi tugushimiye ko ubikoze mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha. Nsoza nagira ngo mbe natanga nimero zanjye kugira ngo umuntu wese wakenera kumpamagara tuganire ku by'ijambo ry'Imana, cyangwa se musengere, tugira umwanya wo gusenga mu rugo ku wa mbere no kwa kabiri, niyo minsi mba ndi mu rugo. Ufite ikibazo wazasanga tukaganira, hanyuma nkakugira n'inama. Hanyuma 0788 2751 4. Iyo ni niyo nimero wambonaho, cyangwa se 0788 6386 4. 0788 2751 4, cyangwa 0786 8686 4. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Ya mupenzi umeze ute rero? Ndashima Imana. Hashize igihe kingana iki ubwo ushatse ko ndebukira umukiri umwana abana bane bakuye wagiye ubyara impanga? Wowe isanzura icara neza nk'umuntu rwose uri kugira, wimera nk'umuntu ukonje ngo ugire
Oya ntabwo maze igihe kinini nubatse kuko uyu ni umwaka wa 10 ku mukobwa wanjye mukuru afite imyaka 9 hanyuma musaza w'umukurikira 6 wa gatatu 3 hanyuma wa 4 we afite umwaka n'igice yego babiri ni abahungu n'abandi babiri ni abakobwa Ya Imana ibigeza gutya rero guhaye umudamu. Yego. Ubu wakijwe ryari? Ukizwa byo buriya yuvuze gukizwa ni ikindi kindi kuko ahubwo iyumbaza uti wahamagawe ryari. Byose ni bimwe. Nahamagawe mu 1999. Nibwo Imana yampamagaye ariko habwo nahise numvira umuhamagaro ahubwo na numviye umuhamagaro 2008 2008 nibwo nakire Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye yego yego ya hanyuma mu byukuri mbere ndashaka kuduha ubuhamya bw'ukuntu washatse umugore uhamya bw'ukuntu nashatse nashatse 2014 nibwo twakoze mariage na madame mu kwezi kwa kabiri ku itariki 22 mu kwezi kwa kabiri nibwo twimariye nge n'umudamu wanjye mu buzima busanzwe ntarakizwa kuko navuze ko Imana yampamagaye 1999 nari nkiri muto nkiri kumwe n'umuryango data na mama n'abavandimwe ko ngira abandi bavandimwe tuvukana ndi umwana wa kane mu muryango wacu ariko nkaba imfura mu bahungu kuko namenye ubwenge nsanga abana bahari bose bari abakobwa batatu bari imbere yanjye na babiri bari inyuma yanjye nabo bari abakobwa njye muhungu wari uhari njyenyine 1999 nari nujuje imyaka 9 y'amavuko kuko navutse muri 90 nibwo Imana yampamagaye isaba kuva mu idini twasengeragamo njye n'ababyeyi banjye ryari ryo Katolika hanyuma nkinjira muri ADPR mbiganira n'umuryango barabyumva ariko basa naho bo batabishyigikiye kubera ko nari nkiri mutoya byaje kuba ngombwa ko igihe kigira dutandukana n'umuryango 2002 nibwo natandukanye n'umuryango nzi Kigali ngeze I Kigali nahageze 2002 2008 nibwo nakijijwe nibwo nakire Kristo nk'umwami n'umukiza 2009 mu kwezi kwa 11 ndabatizwa muri Yorodani ku itariki 27 ntangira umurimo w'Imana wivuga butumwa kuko niwe Imana yari impamagariye ndetse no gusengera abantu nibyo Imana yari impamagariye 2009 nibwo natangiye umurimo w'Imana 2010 ndakomeza 2011 ndakomeza 2012 nuko natangiye kurambagiza rero 2013 2013 nibwo natangiye kurambagiza ndambagiza umwana w'umukobwa yitwa Twizeye Umukiza Marie Rose nibwo twahuye mbona n'uw'igikundiro numva na umva ni byiza ko twaganira kandi tugakomezanya ku buryo yazambera mama w'abana banjye ariko haza kubamo imbogamizi kuko icyo gihe urumva njyewe nari umwa ADPR ariko we ntabwo yari umwa ADPR byansabye ko tubanza kujya tuganira ibijyanye n'ijambo ry'Imana nyuma yaho mu kwezi kwa gatanu
iyo 2013 nibwo ya nawe yakijijwe nibwo yabatijwe muri Yorodani ku tariki 12 z'ukwezi kwa gatanu 2013 urumva ko yaramaze guhinduka umukristo nibwo nuntu nashyizemo imbaraga cyane kugira ngo ndebe ko yanyemerera tukazabana yari akiri muto kuko ndumva ngiye icyo gihe narinuje imyaka 22 y'amavuko we yari akiri muto yari yujuje cumi yari afite 17 y'amavuko mu kwezi kwa cyenda kuwo mwaka wa 2013 nibwo yanyemereye ko twazabana musaba ko namujyana mu muryango we wacu arabyemera mujyanayo ko twagiye ari mu kwezi kwa cumi ku itariki 16 nibwo twagiye iwacu ndamwerekana muri famiye kuri 26 z'uko kwezi kwa cumi nawe anjyana iwabo ahavuka ku Kibuye anyereka papa we anyerekana mama we ndabashima nabo barashima tunavugana ko tunakundana kandi twifuza ko badushyigikira ko dushaka gukora ubukwe gusa hazamo imbogamizi y'uko yari akiri muto atujuje imyaka y'ubukure yo kuba yashyingirwa kandi urumva nanjye bari bafite impungenge z'uko nari nkiri muto nari ntarageza mu myaka yo hejuru bavuga bati se uru rugo rw'abana ruzamera rute bizakunda mu byukuri se wowe kuki watekereje gushaka ukiri muto njye gushaka nkiri muto numvaga muri njyewe byambera byiza kuko nakomezaga kugenda mbona ibishuko biriho ndavuga nti byaba byiza nshatse hakiri kare nkanakorera n'Imana mu buryo buhamye kubera ko buriya iyo urebye ubona ivugabutumwa rya gisore ntabwo ari ivugabutumwa abantu bakunze guha agaciro cyane no guha imbaraga cyane nk'uko umuntu yakorera Imana ari umugabo ni nicyo cyanteye gushaka hakiri kare ababyeyi be bambwira ko bigoye kuba bahita babyemera umwana wabo ari mutoya nanjye bandi bakabona ndi mutoya ariko muri icyo gihe cyose twaporopozaga ibyo bintu byo kubana yari ataragira igihe cyo gufata irangamuntu kuko yari akiruka mu bintu byo gufata irangamuntu gushakisha ibyangombwa igihe rero yaboneye ibyangombwa ngira n'amahirwe ubundi we yavutse 95 bagiye kumuha ibyangombwa rero bisohoka bigaragaza ko yavutse 92 urumva uwanditse yaribeshye ubwarari mu mugambi w'Imana yarari navuga ngo yarari mu mugambi w'Imana ibyangombwa byo bisohoka byanditseho ko yavutse 92 ndabyibukaho rero ngo batomboye imyaka urumva amaze no gufatiranga umuntu wamaze kuyimuha nyine arebye abona bamuhaye imyaka itariye yarampamagaye nka fiance we arambwira ati ko bambona bampaye imyaka myinshi ko ba ndetse uko navutse 92 kandi navutse 95 ati ngiye kubikosoza ndamubwira nti hoya ibyo bintu ubikosoza ntibyihorera ahubwo ngwino tubivugane kuko nari ntomboye imyaka urumva byasabaga kubanza gutegereza imyaka 3 kugira ngo tuzakore mariage ubwo nibura bari bagukureho ibiri hasigaye umwe bari bankuriyeho ibiri urumva rero ndavuga nti Imana ibirimo reka ye kwirwanirira yo kongera kugira kugabanuza imyaka ye kandi bayimuhaye nta kibazo rwanda imyaka nta kibazo ntikibi nuko baba bayigukuyeho no kuba bayikongereye nta kibazo ngwino hanyuma rero ubwo teka twihute kugira ngo tugende tugire ubundi mu by'ukuri mu ikintu cyagutangaje umaze kubaka urugo ni ikihe ikintu cyantangaje maze kubaka urugo ikintu cyantangaje ni uguhura n'ibyo nari niteze guhura nabyo kuko njyewe nubaka urugo nubatse urugo Imana ivugana nanjye imbwira ko tugiye mu buzima bwiza nta kibazo imbwira ati rwose ati nzakugirira neza
ati nkubakira urugo rwiza nkubakira urugo rw'umugisha yego rwambereye umugisha kuko mbonereho no gushimira Imana mu myaka maze nubatse nta kibi nigeze mbona ku mudamu wanjye Imana yampaye umudamu mwiza rwose mwiza pe mwiza inyuma ku mubiri no mu mutima ni umukristo bishimira n'Imana hari igihe njya mbyuka saa munani z'ijoro nkitegereza umudamu wanjye kabwira Imana ntuzikuremo Imana yampaye umudamu mwiza rwose kandi umukristo Imana rero imbwira ibyo kunyubakira yarambwiraga ngo nkubakira urugo rw'umugisha mu ruhande rumwe ku mudamu yambereye umugisha ambwira nzakugirira neza nta kibazo uzagira nguhaye urugo rwiza ariko nubwo bimeze gutyo Imana yambwiraga gutyo ntabwo twabuze guhura n'ibibazo mu rugo tugeze mu rugo nuko rero uravuga uti sinarenga umutaro ntafunguye ntago narenga umutaro ntafunguye urumva nawe umuntu uguhaye kuko numva guko biremereye hase yampaye iki ndavuga ntago nagera mu rugo mu Bugesera ntarafungura ngo ndebe ikintu kirimo ibintu ntago nabyihanganira nahise mfungura koko ndareba sanga harimo amafaranga menshi kuko zari note zitukura gusa ariko mbona ko ari menshi gusa sinahita nyabara urumva nari ndi mu muhanda ariko menya ko ari amafaranga arimo icyo nakoze ni iki nahise oya nateze moto ngeze i Nyanza kuko hari amakwasiteri agerayo mu buryo bwihuse mpita ntega kwasiteri njya mu rugo nari ntuye hafi y'umuhanda nagenda ngeze mu rugo ngira amahirwe nsanga n'umudamu wanjye arahari urumva nta kintu cyari gihari n'ibyishimo byinshi n'umunezero mbwira umudamu arambaza se bite amasengesho yagenze neza arabona yagenze neza ni kandi rwose ntuyu munsi Uwiteka yanyiyeretse ni kuko nzanye igisubizo muri uru rugo nuko arambaza se ko wishimye cyane ndamubwira nti ngwino duhita dufunga kuri saro twinjira mu cyumba dufungana n'urugi rwo ku cyumba tuhita tujya kuburira amafaranga tuyamena kuburira dutangira kuyabara dusanga yaraduhaye amafaranga 100,000 by'amanyarwanda urumva n'ubwo buzima bugoye twari tumaze iminsi turimo bw'inzara bw'ibibazo amafaranga 100,000 yatubereye nka 1,000,000 kuri twebwe tukajya tuyabara twageza muri 30 muri 40 madamu wanjye akambwira ati ariko se ubu nayacu koko yose ni nayacu tukongera tugatangira urumva byari ibyishimo uwo munsi rero Imana ikoze icyo kintu urumva ayo mafaranga twarayakoresheje atugirira umumaro yagiye gushira Imana ijya nizana yandi itangira kumfungurira imiyoboro abampamagaye nkababoneraho umugisha nkabona amafaranga mu bundi buryo nuko Imana yirukanye inzara mu rugo iwacu kugeza na bugingo n'ubu turashimira Imana rero yakoze ibyo kandi mbwira n'abandi nabo bari muri ubwo buzima bumeze butyo babwira ngo nibihangane bakomeze bera imbuto baba abakristo nta kigeragezo kitagira iherezo muri ubwo buzima bumeze gutyo Imana yakomezaga kumbwira ihangane ndi kumwe nawe nzakugirira neza nzagukiza iyi nzara uzarya uzahaga n'abana bawe nzabagaburira baziga bizagenda neza nta kibazo ariko nabireba bitewe n'ubuzima twari turimo nyine duhagazemo tukabona ntibishoboka iyo umuntu ahagaze mu buzima bugoye rimwe na rimwe ibyo Imana ivuga hari igihe atabyizera ariko nagira ngo mbabwire ngo Imana niyo kwizerwa yizere kuko nta jambo ivuga ngo rigire gute rihere nange ibyo yambwiye yarabishohoje Imana ishimwe cyane ni iki cyakubabaje kuruta ibindi mu buzima uvuga uti ikintu cyankomerekeje nikihe ikintu cyambabaje mu buzima mu byerekeye hanze cyangwa se mu buzima uko bumeze kose mu buzima ikintu cyambabaje ni ukubura data nkiri mutoya kuko data yagiye nkiri muto mfite imyaka 11 y'amavuko nibwo nabuze data icyo kintu cyambabaje mu buzima bwanjye ikindi kintu cyambabaje mu buzima bwanjye ni ubuzima nabayeho mu mujyi wa Kigali ariko navuze ko nageze i Kigali 2001 kuva 2001 2002 nibwo nageze i Kigali kuva 2002 kugeza 2009 nari ndi mayibobo mu mujyi wa Kigali ubwo buzima rero bwarangoye kandi bwarambabaje ariko Imana nayo ubwo yabunkuye mu nibyo bintu bibiri byambabaje mu buzima bwanjye
Ya ndabona bitoroshye reka tu hanaho turi imvura irimiragwa reka dusenge Imana wenda tuzagenda dukomeza kuko ndabona imvura yagira karibu dusengera Imana nta kibazo Mana turagushimiye Mana turaguhimbaje tugushimiye kuri mwiza kandi ubereye mwiza abagutegereje bose uri Imana yo kwizerwa no kwiringirwa uri Imana ivuga bikaba kandi yutegetse birakomera nta jambo nari muvuga ngo rihere ni Star will be in for manda ya sikidi bin will tandoma mu izina rya Kristo Yesu abantu bose bari bakurikiye ikiganiro reka kigiraho kibakura kandi kigire naho kibashyitsa urakoze turagushimiye bana na buri muntu wese waruduteza amatwi kandi mu izina rya Kristo Yesu yubakwe nibi tuvuze kandi akomezwe nabyo turagushimye kuri Imana yacu mu izina rya Yesu amen.